Mbo amarira mama Lewis azahura nayo kuri final, azumva inkuru mbi ko Alice agwaye bikomeye cyane, ari guhumeka umwuka wa nyuma. Ese guys, mu by'ukuri niba ufite umutima woroshye, iyi filime uzayireba? Irimo ibibi byinshi cyane, irimo ibibi byinshi cyane pe. Ariko ibyishimo bizaza kubaho ni uko, ariko impamvu ubu ni nko kubateguza, ni ukuvuga ngo muri muzabona Alice agwaye agiye gupfa, mukagira ngo nibyo koko, ubwo arapfa, nyuma azarokoka. Noneho mama Lewis bizamutera kwishima cyane kubera ko umukazana we yaje kuba yagarura umwuka w'abazima. Ibyo ngibyo byose ni ibintu byiza cyane wakagombye kumva bikagushimisha, kubera ko Alice twese turamukunda cyane. Ntabwo twakumva ko yahita ava muri filime, kuko iyo umuntu déjà, iyo umuntu bamwishe muri filime, ni ukuvuga ngo ntabwo yongera kugarukamo nyine, aba apfuye nyine. Erega filime ni ibintu biba byarabayeho, ni nk'uko muba muri, ni nk'uko muba mukorana akazi, umuntu umwe yaba avamo, icyo gihe urinda kugasezera atagarutse, kubera ko nyine aba yarapfuye nyine. Cyangwa se bitewe n'ukuntu waba uri kubyiyumvamo, nibyo ngibyo. Rero uwo mukobwa Alice ni umukobwa ugize imyaka 27, Lewis agize imyaka 29. Ni mu buzima busanzwe abantu barakundana cyane, ariko abenshi tuzi ko Alice afitanye umwana na Cedric. Cedric muramuzi, umwe wigize umukozi wo mu rugo kandi ari umukire muri filime twabatangije bita Umukire w'Umumiliyoneri. Iyo filime murayizi neza cyane, kuko nayo yaciye ibintu biracika, kuko bayirebye ari benshi cyane, amamiliyoni menshi cyane, aho videwo zose twaziteranyije tukabara, twareba tugasanga views abantu barebye dusanga ni miliyoni 22 z'abantu bayirebye. Abayikunze ni 150,000, abakoze kuri subscribe. Mu by'ukuri nabo ni benshi, kuko n'ubundi views ziba nyinshi, sub zikaba nkeya. Rero mudushyigikire, mukore subscribe kugira ngo ibyo byiza mubashe kuba mwabyibonera. Turabakunda cyane, tubahoza ku mutima, ariko ntaribagirwa uyu mukobwa, ndamwibagiwe, uyu nguyu nyine wa gatatu, namwe muramwibonera, hajye bamwita nde? Uraza kunsubiza muri comment izina rye. Uyu mukobwa rero nawe mwabonye ukuntu yahahanaga Alice, avuga ati: "Mama, uyu mukobwa njye simushaka hano, mureke ukuntu wamukura aha ngaha." Nawe ndagira nkumenyeshe ngo nawe asigaye ashyigikira Alice cyane, kubera ko basanze Alice ntari bike, Alice ntari bike kabisa. Alice ni umuntu mwiza, ni umukobwa ushima Imana, umukobwa wambara akikwiza, ni umukobwa ukunda abantu, ukunda abantu cyane. Rero nkababwira ngo turabizi neza ko tutabahaye ubunani, ariko turaza kuba twabubaha, mwihangane. Sawa sawa, murakoze. Nizere ko wakanze no kunzogera kugira ngo ujye ubasha guhita ubona ibiganiro ndetse na filime zitandukanye.